Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza kuganira ku buhanuzi, ari nabwo ahanini bwaduhuje. Iri jambo nkubwira ntago ari ubwa mbere uryumvise, si n'ubwa kabiri rwose, si n'ubwa gatatu, n'ubwa kenshi. Ariko hari impamvu, haleluya, Imana ishaka ko risubirwamo kenshi. Wenda inshuro zabanje ntago waryumvanaga, wenda se mvuge ubukana nk'uko uri kuryumva uyu munsi. Imana yohereje abapasiteri, Imana yohereje abapadiri, Imana yohereje abavugabutumwa banyuranye barakubwira kuri iri jambo ry'umuhanuzi Amosi, niwe turi kuvugaho, ariko ntabwo wenda wigeze ubyumva. Imana rero iravuga iti reka nohereze n'uyu mugore. Umugore araza arakubwira, akubwira mu ijwi ry'umugore ariko ritumwe n'Imana. Haleluya, haleluya. Imana, haleluya, iyo ijya gukoresha ijwi ntabwo yita ku kiremwa ngo iki n'iki kivuga mu buryo ubu n'ubu, ahubwo yo yita ko icyo kiremwa kiri bukore umurimo cyahamagariwe. Haleluya. Riba ijwi ry'umugabo, Imana irikoreramo ikavuga. Riba ijwi ry'umugore, Imana irikoreramo ikavuga. Riba ijwi ry'umwana, Imana irikoreramo ikavuga. Imana ikoresha abayo bose kubera ko ari Imana. Hari abantu benshi bajya bavuga ngo ariko se ngo Imana ngo ifite ijwi ry'umugore. Umva rero, nukomeza gutegereza ngo Imana izazivuga nk'umugabo, wenda ishobora kuba yaraje ikanavuga ntiwabyumva, kuko abapadiri kugeza uyu munsi Kiliziya Gatolika ntiratangira guha ubupadiri abagore. Abapadiri bose ni abagabo, kandi abagabo b'abapadiri nyine barigishije, kandi wenda wabatijwe kera, umaze igihe kirekire muri batisimo, ni ukuvuga ngo wabatijwe kera. Kuva wabatizwa rero, inshuro zose wagiye mu misa wagiye wumva ijwi ry'umugabo, ariko ntiryakuvanye ku izima. Imana yaguteye iteka, wenda warashatse uranabyara, ijwi ry'umwana wawe ntiwaryumvise, iry'umwana w'umuturanyi ntiwaryumvise. Reka tuvuge rero ku batarashaka ngo babyare. Hari abana mujya muhura mu nzira, ukabona umwana rwose ari kuvuga cyangwa se ari gukora ibintu ntunabyiteho, ariko burya umwana aba yahanuye. Ibyo ntibyakuvanye ku izima. None Nyagasani, haleluya, yahagurukije umugore, haleluya, nk'uko yahagurukije Amosi. Amosi ngo yari asanzwe ari umushumba, mbese muri make yari umuhinzi mworozi. Imana imuvana inyuma y'ubutunzi bwe, ibyo yakoraga, aragenda ajya kuvuga ubutumwa bw'Imana. Yari umuntu usanzwe, njyewe nari umuntu usanzwe. Nakoze muri za minisiteri, nakoze akazi, narize, nubwo wenda ntize amashuri y'ikirenga, ariko ayo mfite yanyemeraga kuba najya ku isoko ry'umurimo ngashaka akazi. Aho nagiye ngiye gukora, ahanyuma mperuka gukorera, Yezu niwe wambwira ati ngiye kuhakuvana kugira ngo unkorere wisanzuye, kuko nanjye gukorera Yezu ngomba kubahiriza amategeko ya minisiteri nakoreraga byarangoraga. Yezu niwe wamvanyemo anjyana muri ubu buzima ndimo uyu munsi. Ndavuga kubera ko Nyagasani yantegetse kuvuga. Igihe nikigera akavuga ati ceceka, nzicecekera. Nk'uko Amosi yamaze kuvuga ngo barumva, ariko bamwe barapinga baranamwanga, nuko Amosi arangije kuvuga yisubirira mu mirimo yari asanzwe akora. Wenda nanjye Nyagasani ashobora kuba avuga ati uzavuga imyaka iyi n'iyi, nurangiza wisubire mu kazi wari usanzwe ukora, ariko nzaba narangije kuvuga. Haleluya. Nanjye rero ndagira ngo nkubwire nti iri jwi ry'ubuhanuzi Imana yari impaye inkuye mu buzima busanzwe, irambwira ngo ngende mbwira abantu bose ibyo guhinduka, iby'agakiza. Haleluya. Ngo kandi mbabwire yuko amaza ya Kristo yegereje. Yezu wabimbwiraga. Arangije arambwira ati umbwirire abakristo Gatolika ku buryo bw'umwihariko. Ayo magambo njya nyavuga ku buryo bw'umwihariko. Abakristo Gatolika barangaye, bakaba bari gupfa nk'abatagira icyo kurya, kandi wabo ari mu bakire. Kiliziya yashyizeho amasengesho yo kurya, amasengesho yo kubyuka, amasengesho, dufite amasengesho menshi cyane.
menshi pe, ariko abakristo gatolika ntabwo bayavuga. Turi abakungu iwacu muri kiliziya gatolika, turi abakungu, ariko abantu benshi bari kwicwa n'umwuma, bari kwicwa na bwaki, nk'abatagira uburyo bwo kubaho. Yezu anyohereza nibyo yambwiye, arambwira ngo nzagendana nawe, nzaguherekeza aho uzagenda hose, kandi ijwi rizagera ku isi yose. Hari amasezerano menshi agiye ampa mu gihe cyo kunyohereza. Ntabwo nari nzi ngo rizagera ku isi yose gute, kuko nirebaga nkavuga none se nagera ku isi yose ngewe, ariko muvandi naho nakomeza kuvuga nicaye iwanjye mu Gatsata, ubiri ijwi riri kugera ku isi yose. Abo muri Australia murimo, abo muri Amerika murimo, abo muri Canada mbese mfite abantu benshi turi kumwe muri izi nyigisho rwose, benshi cyane bo mu bihugu binyuranye, ku buryo mvuga ni wenda si ibihugu byose byo ku isi, ariko impande enye z'isi zose zifite abantu bagiye bumva iby'ubu butumwa. Nibatumva ubu ngubu kandi hari n'ubundi bazumva, kuko ntabwo ari njye muhanuzi njyenyine, hari n'abandi bahanuzi bazagenda baza, hari n'abandi bahanuzi babayeho. Icyo nshaka kuvuga nuko iri jwi ry'ubuhanuzi, haleluya, si ubwa mbere uryumvise. Haleluya. Yezu yaguhanuriye aciye muri padiri, ntiwumva? Aca mu mwana cyangwa mu mubikira cyangwa se umuturanyi cyangwa umuvandimwe mwahuriye mu nzira, ntiwumva? Ahisemo guca muri telefone yawe, telefone uhorana mu ntoki zawe, telefone uhora urebamo buri kanya, telefone utajya ugishyira kure yawe, kubera ko uvuga uti hari uwanshaka. Yezu nawe ari mu baza kugushaka kuri iyo telefone. Haleluya. Umuntu araguhamagara akakubwira amakuru, wenda niba uri kure, akakubwira amakuru y'iwanya, akakubwira amakuru yo mu Rwanda ukaba uyazi, kandi wenda udaheruka mu Rwanda. Ubu ngubu ngewe umuntu ashaka kumbwira amakuru yo muri Amerika, nkayamenya kandi ntagiye muri Amerika. Haleluya. None Yesu nawe ari kutubwira amakuru yo mu ijuru, haleluya, ngo tuyamenye tutaragerayo. Amina. Haleluya. Muvandimwe ntabwo Nyagasani ari kugira nabi, ari kuduteguza akavuga ati ni byiza ko mugenda mu isi, ariko iwanyu sahangaha. Haleluya. Sahangaha rero muvandimwe mwiza, iwacu sahangaha. Nyagasani rero muri ba bantu baguhamagara kuri telefone yawe buri gitondo, cyangwa se abo uvugana nabo, Nyagasani Yezu nawe yashatse kuba kuri liste y'abo uvugana nabo, ariko ubwo Yezu yagize nabi. We wavuze ati mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura, nawe uri mu barushye n'abaremerewe. None Nyagasani Yezu yavuze ati mwana wanjye we urarushye kandi uraremerewe, nanjye reka njye ku rutonde rw'abo uvugana nabo nkuruhura umutima. Haleluya. Haleluya. Ubwo Yezu kuko ntiyatugiriye neza, yagize neza. Ejo nakubwiye ukuntu Pawulo ajya kwigisha, Petero ajya kwigisha, bavugaga bati wa Yezu mwishe. Haleluya. Haleluya. Uwo nyine. Haleluya. Nuko hari abantu benshi, icyo nicyo Yezu yambwiye umunsi, hari abantu benshi bashoboraga kwiyita ba Yezu. Nukuvuga ngo hari abantu bashobora gufata iryo zina. N'uyu munsi ku isi ushobora gusanga abantu biyita ba Yezu. Hari n'abantu bakina amafilimi ugasanga bafite amashusho nk'aya Yezu, ariko hari ikimenyetso simusiga kuri wa Yezu tuvuga. Haleluya. Wa Yezu twigisha, wa Yezu duhamya, ni wa wundi. Haleluya. Hari ba bandi biyise ba Yezu, hari n'aba bandi bakora wenda nk'ibya Yezu, ariko haleluya hari Yezu umwe. Haleluya. Kugira ngo utavaho umwitiranya n'abandi biyita ba Yezu, ni wa wundi. Haleluya. Wa wundi mwishe. Haleluya. Abwira abamwishe, wa wundi wishwe. Haleluya. Akabambwa ku musaraba, kandi babandi barabibonye, babaturage bose barabibonye. Uwo rero wa wundi wamanitswe ku giti. Haleluya. Haleluya. Agapfa. Uwo nyine uwo. Hari abandi ba Yezu wenda bakora mu mabiro, hari abiyita ba Yezu wenda bakora ibintu by'ibitangaza, ariko uwo duhamya, haleluya, uwo twemera, haleluya, ni wa wundi wishwe. Haleluya. Agapfira ku musaraba. Uwo ni we rero Yezu duhamya. Haleluya. Uwo ni nawe ukuntumyeho, uwo ni nawe wishyize, niwe wishyizemo, uko we ntabwo wenda wari ufite ubwo bushake, niwe wishyize ku rutonde rw'abuvugana nabo buri munsi muri telefone yawe, kuko agukunda.
haleluya. Iri ni ijambo ry'umukunzi, haleluya. Umukunzi yarakurebye aravuga ati mwana wanjye ndagukunda, none buri munsi haleluya ujye wumva ijwi ryanjye riciye mu muntu, ariko ubutumwa subwe kenara kubwe n'ubutumwa iyo buza kuba ubwanjye nari kugira ngo ngahindura imyaka igiye kuba 3 sindakubwira ibijyanye wenda n'ubuzima bwanjye, kuko naho naba ndi kubukubwira mba ndi kuguha ubuhamya. Hari ubuzima burya mfite bwitwa ubw'umuntu nshobora kukubwira ntakuzi ko byagenze gusa ko nashonje, ibyo nabikubwira ngo ubuhamya. Ariko noneho muvandimwe nago nkubwira ibyanjye, kubera yuko naho twaganira tugatebya tugaseka, hara tugaruka twabaye ababwirwa na Amosi, haleluya. Amosi, haleluya. Yeremiya, haleluya. Izayi bose baravuga, amina, barapfuye nibyo, ariko ibyo basize banditse, ibyo basize bavuze, haleluya, ntabwo birapfa. Daniyeli ejo Yesu yarambwiye ati ndashaka kubasobanura ku gitabo cya Daniyeli umuhanuzi, kuko abantu benshi bagisobanura ukundi, nk'uko nabasobanuriye igitabo cy'ibyahishuwe. Nahise mubwira, ndabyibuka icyo nari ndi gukora, nari ndi gutera ipasi, ndavuga none se nyagasani Yesu, buriya ubuhanuzi bwa Daniyeli twabwumva? Nuko arambwira ngo kuki utekereza ko mutabwumva? Ndamubwira nti rero njyewe nabonye bukaraze cyane, sindanabwinjiramo pe, ariko niyo ugiye kuri za YouTube, niyo ugiye kuri hehe ukavuga ngo profesi, bahita bazanamo ubuhanuzi bwa Daniyeli, bakavugamo ibikoko, bakavugamo ibiki, mwumva njyewe birandenze. Nahise mubwira nti none se nyagasani ko nahise ndekeraho ndambika ipasi ku ruhande, ndamubwira none se urumva twabisobanukirwa? Arambwira ngo muzabisobanukirwa. None se kuki ushaka ko tubisobanukirwa? Ngo nuko abantu benshi bari kugenda babigoreka, babyita ibitari byo, kandi n'ubuhanuzi bugiye gusohora. Rero muvandimwe witegure ko tuzabusobanukirwa ubuhanuzi bwa Daniyeli. Ni Yesu wabimbwiye, ariko ntabwo ambwiye ngo nzabibatangiza igihe iki n'iki, oya. Umva ukuntu gahunda rero y'uyu munsi imeze. Gahunda ubu turimo ni iyo kumva ikuzo dutegereje twifashishije igitabo cy'umuhanuzi Amosi. Wumve niba nawe uri mu bategereje iryo kuzo, cyangwa niba uri mu bategereje guhanwa, kandi wenda wibwiraga yuko uri mu bategereje ikuzo rya Yerusalemu. Ubwo rero nituva muri iyi gahunda y'umuhanuzi Amosi, tuzinjira muri gahunda y'amashimwe, kuko arahari menshi pe. Narakubwiye ejo nitwatsinze ya dayimoni yaduteraga kuba ibiragi. Hano benshi murimo kwikubita umugeri, mbese iri kuvuza induru rwose muri ubu butumwa, iri kuvuza induru, iri kuvuga iti ndapfuye, kugenda ivuza induru kubera ko twayiteye umugeri, haleluya. Turi kuvuga iby'amashimwe. Aya mashimwe rero nabonye ko nituyavanga n'ubuhanuzi bwa Amosi, wenda abantu batari buze gusobanukirwa neza, cyangwa se umuntu burya kwigisha bisaba kugenda neza buhoro, etape par etape. No kuvuga ngo nitubivanga n'ubuhanuzi bwa Amosi, wenda ushobora kwibaza utese mbese bikaducanga. Iyo ari igihe umuntu yicara akavuga ati byancanze, bigucanga. Iyo umuntu byamucanze ni ukuvuga ngo biba byamuyobeye. Rero dushaka kubivanga ibingibi bikaducanga. Tuvuze kuri iryo jambo, ndumva nshaka gutanga inkuru cyangwa urwenya. Umuntu yagiye muri quartier atazi, ahura n'undi muntu, noneho aramubwira ati ndi kuyoboza. Nkuko wabuje wanjye ukahura n'umuntu uti ndakuyoboza. Noneho rero wa muntu aramubwira ati nta kibazo nyoboza, kuko buriya mbere yo kuyoboza umuntu ubanza kumenya niba koko aho hantu ahazi, akabona kukuyobora. Nuko aramubwira ati rero ati ndayoboza ahantu harahamubwira. Undi ati ati aho ngaho, ati ntiharoroshye rwose, ati nturebe uyu muhanda. Undi ati rwose, ati genda ugende, nugera imbere urabona ihuriro ry'imihanda ibiri, umwe ibumoso undi iburyo, n'undi ukomeza n'undi umanuka. Ati ubwo nugera aho ngaho rero, ati uhagarare bigucange nk'uko nanjye byancanze. Kuko cyagombaga gukora ni ukuvuga ati nugera aho ngaho uze gufata umuhanda w'iburyo cyangwa uw'ibumoso cyangwa ukomeza uzamuke. Ati nugera aho ngaho rero
ati muri iryo huriro ry'imihanda, muri iryo sangano ry'imihanda, duhagarare bigucange nk'uko nanjye byancanze. dushobora kujya rero duhagarare bigucange nk'uko nanjye byancanze. ubwo rero dushobora kujya mu buhanuzi tukabuvanga n'ubuhamya, tukabuvanga n'ivanjiri bikaducanga tukananirwa kubicangura. ariko Yezu ahari kugira ngo aducangure twereke icyerekezo, dufate inzira imwe, iyo nzira izatugeza mu ijuru. nuko rero muvandimwe, dushime Yesu. niba utasetse njye nasetse. dushime Yesu rero, wabonye tugeze muri iryo sangano ry'imihanda, aravuga ati bana banjye bitabacanga. nuko atwereka icyerekezo gikwiriye. burya rero hari abagome batakurangira ngo akubwire tucaho ugera aha, ahubwo akagushyira muri ambiguïté, muri confusion, noneho ugasanga kukuyobora kwe niko kukugoye kurusha niyo udahura n'uwo muntu. ntabwo rero Yezu yanyohereje imbere yawe kugira ngo nkubwire aho bizagucangira, oya, ahubwo yanyohereje kugira ngo nkubwire ibyagucangaga, ibyakuyoberaga, ibyaguteraga confusion. ubwo iyo bavuga ngo umuntu byamucanze nuko yagize confusion, ibyaguteraga rero confusion Nyagasani aba yanyohereje kugira ngo mbicangure. Haleluya. ntabwo Yezu agira nabi. ngaho rero nawe ukire mu mwanya wa muntu wayobozaga, aragiye ahuye n'umuntu aho kugira ngo amuyoboze, amuyobora aho agiye, ahubwo aramubwira ati bigucange. ubwo se muvandimwe, urahagarara muri iyo rompuwe bigucanze, hanyuma bigende biti byagucanze, urahagararamo uri ishusho. kuko buriya ari ukuntu mu marompuwe nk'uko mu isangano ry'imihanda myinshi bajya bashyiramo akantu kameze nk'akarompuwe, ku buryo akenshi bakunda gushyiramo akantu statu iki, mbese akantu keza gatuma mbese abantu babona ko ari aho ngaho ari mu izingiro ry'imihanda myinshi. mbe muvandi, none ninkurangira nkakubwira nugera hariya mu izingiro ry'imihanda uhagarare bigucange nk'uko byancanze, ubwo naba nkuyoboye? ahubwo njyewe ndi kugira ngo nkubwire nunugera muri izingiro ry'imihanda ufate icyerekezo kigana iburyo. Haleluya. umuhanda ujya iburyo. Haleluya. uwo muhanda rero, haleluya, ukuboko kw'iburyo, haleluya, uwo ni wo werekeza mu ijuru, nayo ukuboko kw'ibumoso kurerekeza mu kurimbuka. reka rero mbigusobanurire. Yezu, haleluya, impamvu mvuze iburyo n'ibumoso reka mbigusobanurire, utagira ngo ni ubufana bw'iburyo n'ubufana bw'ibumoso. oya, Yezu najya guhemba azabwira babandi bakoze ugushaka kwe ati muze ntore za data tujye kubana, kuko mwanyubashye, nari ndwaye, nari nshonje. abo ngabo rero ngo azabicaza iburyo bwe, azongera ngo azabavangura, ngo nk'uko umushumba avangura intama na za ruhaya. ngo abo yashyize iburyo, abo ngabo nibazavuga ati muze tujye kubana. abo yashyize ibumoso azavuga ati mugende mujye kure yanjye, mujye kwa shitani, kuko ari we mwakoreye. ubwo rero niyo mpamvu nkubwirane, nugera aho ngaho bigucanze uzahita ufata umuhanda w'iburyo. iburyo rero kera iyo bavugaga iburyo bashakaga kuvuga ikigororotse, niko wenda biba bishatse kuvuga mu buryo bw'ikinyarwanda wenda kirambuye. icyo bavuga ngo wenda ngo umuntu ngo arareba iburyo, nabyukiye ukuguru kw'iburyo, akenshi umuntu aba ashaka kuvuga ko yagize amahirwe. iburyo rero bikaba aho ngaho bishaka kuvuga ikigororotse. inzira igana ku Mana rero iragororotse, nubwo ifunganye ariko iragororotse. inzira igana kwa shitani irimo za zigzag, irazigzaga, irimo utuntu, ariko inzira igana ku Mana iragororotse. ubwo rero dukomeze bitaducanga. nakubwiraga rero ni tuzava mu muhanuzi Amosi twinjira mu mashimwe, hanyuma tuzava mu mashimwe dukomeza ku yindi gahunda Yezu aduha. uyu muhanuzi Amosi rero turimo kugenda tumushyira mu bihe byacu, nubwo yapfuye, kuko baratubwira ngo yabayeho Amosi
yigishije mu gihe cya Oziyo umwami wa Yuda mu mwaka wa 781 kugeza kuri 740. icyo gihe babaraga basubiye inyuma. Isiraheli rero ngo muri yategekaga Isiraheli muri 783 na 743. urumva rero muri 780 ni kera cyane. Twe yewe sinzi ko ntabwo twari twanagatekerejwe hari kubaho, simbisi mu mugambi w'Imana twari dusanzwe turimo, ariko ibyo ngibyo mbese biragoye cyane kubyumva. Ubu rero Amosi naho yabayeho muri uyu mwaka wa 700. uyu munsi amagambo ya Amosi aratureba, turi mu mwaka w'ibihumbi 2019. reka turebe ukuntu atureba rero. Amosi ngo Amosi yabanjirije Hozeya ho imyaka nk'icumi, ngo cyari igihe cy'ubukungu n'uburumbuke muri Isiraheli. Iki gihe cy'ubukungu n'uburumbuke natwe tujya tukigira. Ejo nakaniriye n'umuntu turaganira, noneho tuza gusanga nyine hari ibibazo bigenda bigonga abantu, ugasanga ubukene bwabaye bwinshi. Ariko kubera ko ari umuntu w'Imana twarahumurizanyaga muri aya magambo ngo n'amano ntabwo yamanukaga buri munsi, kandi niyo wayifataga ngo ushake kuyiraza bwacyaga yaboze. Bivuga iki rero? Ni ukuvuga ngo ubukungu ntabwo buhoraho ngo bumanuke buri munsi. Hari igihe Imana yavugaga ngo mutoragure iby'uyu munsi n'ibyejo, kuko ejo nta mano izamanuka. Natwe rero mu buzima hari igihe tugira krize, ugasanga nyine finance bitari kugenda neza. Nibiba rero ntuzacike intege, kuko bijya bibaho. Amano ntabwo yamanukaga buri munsi. Iryo niryo jambo twebwe abajya mu ijuru dukomeresha imitima yacu. Byakuyobera ejo wenda wari ufite amafaranga ushobora no gutega taxi voiture, ariko uyu munsi ntayo ufite, n'aya moto ntayo, uragenda n'amaguru. Ubwo rero mu mutima wawe ujye uhumuriza umutima ubwira uti n'amano ntiyamanukaga buri munsi. Uhumuriza umutima wawe ubwira uti mutima wanjye komera, maguru yanjye haguruka ugende, ubu ngubu byakomeye. Mano ntabwo yamanukaga buri munsi, ubwo uyu munsi ntiyamanutse, ugakomeza. Ubwo rero umuhanuzi nyine umuhanuzi Amosi yabayeho muri icyo gihe, igihe hari ubukungu n'uburumbuke muri Isiraheli. Natwe rero hari igihe tuba mu bukungu n'uburumbuke. Uburumbuke bavuga ngo abantu bari mu burumbuke ni igihe abantu imyaka yeze neza, mbese hari ukuntu abantu bahinga bikarumba. Iyo byarumbye rero bavuga ko abantu nyine bahombye. Iyo byarumbutse bavuga ko ari igihe cy'uburumbuke. Ni igihe rero cyiza, ni igihe cy'ibyishimo, ni igihe mbese cyo gusarura, kandi ugasarura byinshi mbese wishimye. Ni igihe cy'ibyishimo. Ubukungu rero ni igihe umuntu aba ari gukora akabona biragenda. Akabona biragenda. Mu burumbuke habamo guhinga, habamo mbese guhirwa. No mu bukungu nicyo kimwe, ariko akenshi bavuga ngo umuntu no mukungu baba babihereye ku byabitse. Mukungu ni ibyo abitse, naho umukungu cyangwa se ibyo afite. Naho uburumbuke wenda ushobora kuba ari bwa bundi buri mu murima wareba ugasanga imyaka yeze neza, ukavuga uti koko ubu twararumbukije. Twararumbukije. Ni ukuvuga ngo ni igihe warakoze uri kubona bya bindi wagiye ukora biri kugenda neza. Hari ibyo wamaze kubika, iby'ubukungu bwawe wibitseho, ariko hari n'ibindi biri mu murima ubona rwose nusarura bizaba bimeze neza. Ibyo bihe rero natwe tujya tubibamo. Ibihe by'uburumbuke, ibihe by'ubukungu natwe tujya tubibamo. Muvandimwe, ushobora kuba uri kuvuga uti yewe njyewe sinigeze mpinga, njyewe n'imishinga nakoze yagiye ipfa, ariko ushobora kuba uri mu burumbuke. Reka mbukubwira uburumbuke rero urimo. Mu mutima wawe hari ubwibone, hari ukuntu wavuze uti njyewe ntabwo nshaka gusenga iyo Mana, ariko iyo Mana iyo wayishyize hirya, wayitereye abandi. Iyo Mana nta kikubwiye. Uri mu burumbuke, nubwo waba uri mu bukene bwo ku mubiri, naho waba uri mu mubabaro wo ku mubiri, ariko mu ijuru bakubona nk'uri mu burumbuke. Burya rero kurumbukirwa mu isi y'uyu munsi, iyo bavuga bati umuntu ni umukungu, akenshi umukungu ni umuntu wumva gusenga bitamureba, akumva nyine abakene aribo bagomba gusenga, akumva abo bantu nyine badafite uko bameze aribo bagomba kujya ku Mana. Kandi
burya nabyo bifite igisobanuro, kuko Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Ni ukuvuga rero ngo niba Nyagasani yarahamagaye abarushye n'abaremerewe, ba bandi bibwira ko batarushye, ba bandi bibwira ko bataremerewe, ntabwo bamusanga. Mu yandi magambo rero, Yesu yaje gutabara abaciye bugufi, abakene. Nawe kandi urimo, nanjye ndimo. Niyo mpamvu uzajya usanga mu makoraniro menshi arimo abakene, ba bandi badafite uko babayeho, burya nibo bakunda kwirukira ubatabara. Naho ba bandi bibwira ko ntacyo bafite babuze, bibwira ko ntacyo bamukeneyeho, ntibamusanga. Abo rero bashobora kuba ari abakene ku maso, mu buryo bwo kubona bashobora kuba ari abakene, ariko mu by'ukuri ari abakungu mu mitima yabo, kuko badashaka kwegera wa wundi utabara abarushye n'abaremerewe. Ubu rero Nyagasani Yesu arakomeza kuntuma kuri buri wese muri twe. Cya gihe wasangaga Yesu utangira urugendo na Yesu, hari ikibazo wari ufite cyari gihari, ariko uyu munsi icyo kibazo ntikigihari, ahubwo nawe wabaye umukungu. Urakora wenda ukagira utwubika buri kwezi. Ubwo rero Nyagasani Yesu uyu munsi arakubwira ati reba muri finance zawe, urebe aho watangiriye, uzamuka urebe ko nawe waba utari umukungu. Gusa ijambo ry'Imana rikakubuza kuba umukungu kiburabwenge, wa wundi ngo avuze ati ngiye kurunda ibyo kurya n'ibyo kunywa, hasigaye nicare nidamararire. Ariko mukungu kiburabwenge, ibuka yuko ejo uzanyaga ubuzima bwawe. Ubwo se bikumariye iki kuba wararunze ibyo kurya n'ibyo kunywa ariko nta buzima ufite? Ubwo rero icyo turi kureba muvandimwe ugana mu ijuru, turi kureba uburyo tutaba babakungu kiburabwenge. Umukungu kiburabwenge wumva ko kurya no kunywa, gukora ukabika ari byo bitanga umunezero. Reka da, uyu munsi Nyagasani Yesu Kristo yanyoreje kukubwira ngo ushobora kuba uri umukungu kandi we wibwira ko ntacyo ufite. Kuri konte wenda nta na konte ugira, wenda nta n'akazi ugira uri kugashakisha, ariko Imana yakureba igasanga uri umukungu. Kubera iki? Ntushaka kwegera Imana, ntushaka kuyitakambira, nta mwanya ufite, wirirwa wirukanka ngo uri gushaka akazi, umunsi ukira utigeze ukora no ku kimenyetso cy'umusaraba. Uri umukristo, bukira hagashira icyumweru udashobora no kuvuga isengesho. Mu by'ukuri mu maso y'Imana ikubona nk'umukungu, kuko umukene ni wa wundi wemera akavuga ati njye ntacyo mfite, reka njye gusaba kuba gifite bamwe. Uwaba ari umukene. Burya niyo ugiye kureba bajya kwifashisha, ureba ba bandi bemeye gutora umurongo hahandi bafasha. Naho batagiyeyo, naho baba ntacyo bafite, ntabwo bita abakene, kubera ko bumvise impuruza, bumvise ko hari ahantu bafasha, ntibashatse kujyayo. Abo ni ukuvuga ngo biyemera cyangwa biyumvamo ubukungu. Nawe rero ushobora kuba uri umukungu. Niyo mpamvu rero Amosi ari kukubwira ati va mu bukungu wari urimo, va muri ayo mazu y'amagorofa uri kubaka mu mutima wawe, uri hejuru rwose, wumvise yuko ntacyo, wenda n'ubukene wenda butumye uri kuri urwo rwego. Ariko uyu munsi umuhanuzi Amosi arakubwira ati bwa bukene bwiye kubera impamvu yo kuva ku Mana, ahubwo ni bukubera impamvu yo kuguma ku Mana. Kandi ntubabazwe n'ukuri ku Mana uri umukene, kuko we Yesu yaravuze ati mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Nanjye rero iyo musanga ndavuga nti niwe waduhamagaye, yaratwihamagariye, nimureke tumusange. Amosi rero icyo gihe yigishaga ngo cyari igihe cy'ubukungu n'uburumbuke muri Isiraheli. Isiraheli akaba ari iki? Umuryango w'Imana. Natwe rero twarasenze, twebwe abanyayisiraheli twarasenze, hari ibisubizo Imana iri kuduha. Niturebe rero uyu munsi Amosi ari kutubwira ati reba niba bya bisubizo Imana yaguhaye bitarakubereye impamvu y'ubukungu n'uburumbuke, bigatuma uva ku Mana. Bibiliya ikavuga ngo byagaragariraga mu mazu meza yubakwaga n'ibikoresho byose byabazwaga mu biti by'akataraboneka. Ibiti by'akataraboneka ngo byiza cyane, mbese ibyo byose byarabazwaga, mbese ibintu by'agaciro bari kubishyira aho ngaho. Nawe rero uyu munsi muvandimwe ugiye kureba ko cya gisubizo Imana yaguhaye takubereye inzu y'umutamenwa wishyizeho, none ukavuga uti bundi se njyewe nagiye ku Mana nshaka umugabo, none naramubonye, ubuse ndajya ku Mana nshaka iki? Njyewe najyaga ku Mana nshaka umwana, none abana ndabafite, ubuse ndajya ku Mana nshaka iki? Njyewe nagiye ku Mana nshaka akazi.
cyagiye wari udafite akazi, wari ufite akanya ko gusenga. Njyewe najyaga ku Mana kubera ko nta kazi nari mfite, nari narabuze minerivare, nari narabuze ibintu binini byose ukabitoza umurongo, none narabibonye. Reba niba nawe utari muri ba bakungu barumbukiwe, nawe byarakurumbukiye, kuko umaze kubona cya gisubizo wumvise utagomba kwegera Imana. Nyamara ariko uracyari umuyisiraheli, kuko ukibuka ko Imana iriho rimwe na rimwe, ukajya wibuka ko ugomba gusenga ni rimwe na rimwe, ariko nta mwanya. Urarebe niba utari mu gihe cy'uburumbuke bwawe. Noneho rero niba uri mu gihe cy'uburumbuke, Amosi ari kukubwira. Ubwo rero naho ngaho Amosi agiye kukubwira, akakubwira ati rero shaka Uhoraho. Noneho numara kubona Uhoraho nibwo uzagira amahoro. Haleluya. Twararebye ejo mu murongo wa umutwe wa 5 ku murongo duhereye no ku murongo wa 4, nimudahinduka nta gakiza muteze. Reka rero ariho turangiriza uyu munsi. Twebwe turi abana ba Isiraheli, sibyo? Twabyemeye, Imana twarayisenze, tuvuga rozariye, nuko turasubizwa. None uyu munsi Amosi ari kutubwira, nubwo muri abanyayisiraheli uburumbuke buri gutuma mudasingiza Imana, nimudahinduka rero nta gakiza muteze. Uhoraho abwiye inzu ya Isiraheli atya. Inzu ya Isiraheli ni iyihe? Ni wowe rega. Mbere y'uko ureba ngo ariko ngo uziko bari igihugu iki niki, oya, ihangiri niri, oya, banza urebe wowe ku giti cyawe, kuko mbere y'uko duhura turi 3, 4, 5 nzaba nabanje guhura na njyewe ubwanjye. Nikosore, Nyagasani arebe n'undi wikosoye, aduhurize hamwe tube ihanga. Haleluya. Ihanga ry'abajya mu ijuru rero nabemeye kwica kamere zabo, bakazibamba ku musaraba. Haleluya. Nawe warayibambye. Reka rero wumva icyo Nyagasani akubwiye akoresheje umuhanuzi Amosi, akoresheje ibyanditswe bitagatifu n'umuhanuzi Amosi mu ijwi ry'umumararungu Marie Louise. Nimushakashake muzaronka ubugingo, ariko nimushakashakire i Beteli, nimwinjire i Giligali, nimuce i Berisheba, kuko i Giligali yose izatwarwaho umunyago. No kuvuga iki rero tukiri ahangaha, nushakire ngo ariko ngo wajya ngo mu idini riniri, ngo ariko ngo wajya ku musozi uyu n'uyu, ngo ariko ngo wava mu Gatolika ngo akajya gusengera mu butayu, ngo ariko oya, wishakire Uhoraho ahangaha. Agakiza niko ngo nimudahinduka. Guhinduka ninde mbese uzahinduka? Reka nacyo tubanze tukiganireho. Iri jambo ryitwa guhinduka, ninde uzahinduka? Ni ya groupe, oya, wowe ku giti cyawe, nudahinduka nta gakiza uteze. Agakiza niki? Iyo bavuga ngo umuntu yakijijwe ngo agakiza, iyo tuvuga gukiza ni ijambo inshinga no gukiza, gukira. Harimo gukira, wari urwaye urakira, wari ufite ikibazo kivaho, ubwo bavuga ngo warakize, sibyo? Wari ufite ubukene buragenda, warakize. Niba rero udahindutse ntabwo uzakira. Haleluya. Jambo rya mbere ribanzaniriye ni uguhinduka. Muhanuzi Amosi, haleluya, yarabyanditse. Nyagasani, haleluya, arambwira ngo ngera ubisomera abana banje. Ijambo ribanza ni uguhinduka. Haleluya. Nudahinduka nta gakiza uzabona. Uzitwa ko wasengaga, uzitwa ko wajyaga uri uwo mu muryango wa Isiraheli. Umva icyo Nyagasani abwiye inzu ya Isiraheli. Haleluya. Inzu no kuvuga abasenga. Haleluya. Ntabwo Nyagasani uyu munsi ari kubwira inzu ya Farawo, oya, arabwira inzu ya Isiraheli. Haleluya. Arabwira inzu ya Isiraheli. Twebwe hari abo twita abapagani, babandi twavuze ko ejo tuzabasengera, babandi batura ibitambo ntibyakirwe, abo twebwe tujya tubita abapagani. Ariko burya nta mupagani ujya gutura ibitambo ngo biture Imana, kuko waravuga ati ibyo bitambo munura simbyemera. Ni ukuvuga ngo ni babandi bitwa ko basenga, babandi bibuka ko habaho amaturo, babandi. Abo rero nibo uyu munsi bibasiwe. Haleluya. Ubu buhanuzi Yesu yashyize kuri jyewe, yabucishije kuri Amosi, si ubwo umumararungu Marie Louise ntazajya mbivuga mukavuga ngo ariko uyu mugore ngo nawe aradutera ubwoba. Oya, ntabwo ari njye ndi gusoma ibyanditswe.
urabayeho gutera ubwoba, reka tuvuge ngo Amosi yaduteye ubwoba. Ariko rero Amosi abo yabwiye nyine abo muri Isiraheli ngo baramwumvise nyine baramunyega, baramwanga, baranamurwanya, nuko yisubirira hehe mu buzima yari asanzwe arimo. Ariko ubuhanuzi bwo bwarabaye, nuko Amosi rero amaze guhanura ubwo yisubiriye mu buzima bwe, ariko ubuhanuzi bwaratambutse. Ngubu ubuhanuzi rero bwa Amosi ushobora kuba nawe uri mu Bayisiraheli bari kubwanga, ariko buratambuka. Umva rero icyo Nyagasani abwiye inzu ya Isiraheli ariyo nawe urimo, umuryango wawe ariwo nawe urimo, nanjye ndimo. Nimudahinduka nta gakiza muteze. Ni ukuvuga ngo nutareka ibyo bikorwa byawe bibi, kurakara, kugira umujinya, hari ibya bindi byari biduhambiriye kera. Ibyo ngibyo rero tumariye kumenya Imana, twanze shitani, turabatizwa, turavuga ngo ibyo turabyanze. Ibyo twarabyanze burya muri batisimu. Ariko se ko twabyanze mu magambo, kuko twabyanze no mu bikorwa. None se niba Nyagasani kutuga ati nimudahinduka, iri jambo ryitwa guhinduka. Ejo narakubwiye nikorana na marayika wawe, marayika w'umutima nama wawe, korana nawe uhinduke. Ariko kwereka aho ugomba guhindura muvandi. Birashoboka ko imyifatire wari ufite yari mibi mu maso y'Imana. Urasenga pe, ujya mu misa, ariko amaturo yawe yaheze kuri aritari. Nukuri urasenga ujya mu misa, ijambo ry'Imana rikakubwira ngo mbere yo gutura ituro, haleluya, banza urebe umuvandimwe mwaba mufitanye ikibazo, mubanze mugikemure, ubone kuza gutura ituro ryawe. None wowe ibyo ntiwabikojejwe, reka ntibikureba. Uri umuntu uri hariya wiyemera cyane, uri umuntu wazamuye umutwe ngo ngiye ngo narize. Hari ukuntu rero mwenda ngo mu bihugu byacu biri mu nzira y'amajyambere, iyo twumva ngo umuntu yize i Burayi cyangwa muri Amerika, mbese uwo nguwo yakandagiye mu Rwanda bahita bamuha akazi ndetse gakomeye, kubera ko baba bazi ko yize akomeye. Nawe rero ubwo ukomeye kubera ko wize muri Amerika, wize i Burayi. Reka rero nkubwire muvandimwe wanjye nkunda, ibyo ni byiza, nibyo Imana yagushyizeho kugira ngo ubashe kugira icyo ugeza mu isi, kuko hari misiyo ufite mu isi, ntabwo waje kuyiryamo no kuyitumamo ngo uzagenda. Hari ubutumwa ufite mu isi, ibyo ni byiza ko ubwo butumwa bukora, ariko byikubera impamvu yo kuzamura umutwe. Kiwe ubwo ni inama ndi kukugira nkoresheje ibyanditswe bitagatifu. Nimudahinduka rero, guhinduka no kwanga bya bindi bibi twajyaga dukora, kuzamura uwo mutwe ngo ngiye ngurumva nk'umuntu ngo ntankandagire, ngo ngiye ngo nize i Burayi, ngo ngiye ngo nize ngo muri Amerika, ngo ngiye ngo nize. Ni byiza rwose, warabyize, nge sinabyize, ariko ntunkandagire. Ahubwo niba warabyize mfasha, haleluya, habeho gufashanya. Hari ikiganza cyawe gifite imbaraga, nikimpagurutse nanjye ngira imbaraga mbashe kugenda. Ariko cya kiganza Imana yashyizemo umugisha, wigihindura ikirenge ngo unkandagire. Oya, iyo umuntu rero avuga ngo aje gukandagira abandi, ni ugushaka kubereka ko ntacyo bari cyo. Uvandimwe ugana mu ijuru rero, niba wenda umeze gutyo, ubwo nabwo ntago waba uri umugenzi ugana mu ijuru mu buryo bugaragarira abantu, ariko ntago waba uzakizwa, uzakira agakiza. Ntago uri muri ba bandi bategereje ikuzo dutegereje. Haleluya. Harimo abo erega iryo kuzo, haleluya, Pawulo arabitubwira ati nubwo twebwe tuniha gutyo, hari abategereje kuzarimbuka. Ubwo rero ntabwo bishimye, mu gihe twebwe tunihira mu isi, bo baranezerewe uyu munsi. Ibyo Yesu yavuze ati hahirwa bababaye kuko bazahozwa. Abo rero nibo twebwe wize ayo mashuri menshi, wenda se ufite na byinshi wakabaye ukora ukazamuka, ariko ukavuga utoya, reka nkoresha ikiganza. Kandi reka nkubwire muvandimwe, nukoresha ikiganza uzunama, nukoresha ukuguru uzahagarara. No kuvuga icyo gukoresha ikiganza, umugisha Imana iwushyira mu biganza, sibyo? Bya biganza bya nubona mbabaye uzuna mu nterure. Kunama bivuga guca bugufi, ariko numbona mbabaye wamugisha wawushyize mu kiganza, nako mu kirenge uzankandagira. Iyo unkandagira ni ukuvuga ngo muri wowe harimo ikintu kitwa guhagarara, nyine gushinga ijosi. Muvande, umugisha nimureke tuwushyire mu biganza, twumve ibiganza bigomba kwakira, bigatanga, tukunama, tugafasha ba bandi bari, kandi tukabafasha twunamye. Ibiganza tukabizamura, tukabizamurira Imana. Ntabwo tuzamura ibirenge, ahubwo tuzamura ibiganza, dushima Imana yatuhaye. Haleluya.
muvandimwe ugana mu ijuru rero, nitudahinduka ntabwo tuzakizwa. Ubu uyu munsi ndabona audio ibaye ndende. Uyu munsi rero tugiye guhagarara ahangaha, tuhagaze ku ijambo ryitwa guhinduka gusa. Ariko inzu ya Isirayeli turabwira ngo nimushakashake muzaronka ubugingo. Ubugingo se ninde utabushaka muri twe? Twese turashaka ubugingo. Haleluya. Twese turabushaka. Niba mubushaka rero nimushaka uhoraho. Turi mu gihe cya diveni, ni igihe badushishikariza guhindura imitima yacu, gufungurira imitima yacu Umukiza kugira ngo avukire muri twebwe. Nimushaka uhoraho igihe kiboneka, nimumwiyambaze akiri hafi. Ni igihe. Haleluya. Iri ni ijwi ry'ubuhanuzi. Imana iguhe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.